Areka nongere ngusuze we nshuti mukunzi w'Isomo TV nizere ko umeze aneza cyane nanjye meze aneza cyane muri Imana ndakomeze abane nawe aho ngaho uri mu majyepfo amajyaruguru y'Iburasirazuba ndetse n'Iburengero bwaryo akomeze kugenda umererwa neza cyane aho uri mu mujyi wa Kigali rero amahoro y'Imana akomeze kugenda abana nawe nawe rero uri muri diaspora abari muri za Mozambique Zambia muri Namibia bari yo muri za South Africa muri za Malawi abari muri ara muri za Seychelles muri za Madagascar mwese mukomeze kugenda mumererwa neza cyane reka dusuza abantu ari hano hafi mu Bugande mu Burundi Tanzania Congo Kenya South Sudan abari muri za Ethiopia Eritrea abari muri za Somalia mwese mukomeze kugenda amugira amahoro y'Imana muri Centrafrique rero namwe mukomeze kugenda mumererwa neza cyane reka nsuze nanone abantu bacu hari muri za Egypt abantu hari hariya muri za Maroc abantu bari hariya muri za Nigeria Algeria za Nigeria bari muri za Sudan mwese amahoro y'Imana akomeze kugenda abana namwe reka twibuka kandi ko abari ku yindi migabane nayo cyari cyane ari kuri Leta Zunze za Amerika nabo dukomeje kugenda atubasuhuza atubabwira uti amahoro y'Imana akomeze kugenda abana namwe atwihuse cyane reka duhite tunyarukira ku makuru reka tunyarukire ku makuru yakomeje kugenda avugwa nyuma yuko ekipe nka APR FC itakaje amanota kuri ekipe ya AS de Kigali abyo byagiye kubigenda bivugwa cyane ko ekipe yari yavugisha AS de Kigali iyibwira ko yayihereza aya manota igatwara igikombe cya shampiyona ubundi ekipe ya AS de Kigali ikazayihereza ikaza nayo APR FC ikazahereza AS de Kigali ku gikombe cy'amahoro ariko ntiyagariko byakomeje kugenda bigaragara mu mukino aho ekipe ya AS de Kigali yakomeje kugenda ivuga ati nta kintu kimwe twavuganye reka tukwibutse ko kandi umutoza witwa Kasambungo Andre ari umwe mu batoza batajya bemera ibintu nk'ibyo ni umutoza rero ukunze guharanira icyo bita ibigwi bye bwite ntabwo rero ari umutoza ukunze kugenda atsindwa matches z'amaburaburizo cyangwa se zatona hato byose turagenda tubigaruka mu nkuru igiye irambuye none reka tukubwire ko ekipe nka Liverpool ekipe nka Liverpool cyangwa se na Manchester City ari ekipe zatangiye kugenda zigura bataka iyi ekipe rero yaguzwe bita Darwin na Neze ndetse yakuye muri Benfica nanone iyi ekipe ya Manchester City nayo ikaba yamaze kwibikaho umukinnyi witwa Erling Haaland rero byose tugenda tubigarukaho mu nkuru tugenda tukubwira uburyo izi deals zagiye zikorwa ndetse n'uburyo n'andi madira ari kugenda ateganywa muri iri transfer windows nanone tugenda tukubwira ko kuri transfer window ya hano mu Rwanda kuri transfer window ya hano mu Rwanda naho hagiye hari amakuru menshi agiye acicika narimo amakinnyi bashyashya ekipe ya Rayon Sports iri gukomeza kugenda iganiriza turagenda tubagiye bagereraho ndetse no kuba twabagereraho n'abandi bakinnyi andi makipe ari gukomeza kugenda ashaka tugenda tubwira no kuri ekipe ya Kiyovu Sports byagiye bivugwaho n'impamvu iyi kipe rero itakomeje kugenda itsi nanone angana agenda mbabwira kubijyanye n'umugabo witwa Mugisha Moyize Mugisha Moyize nanone mbabwira ku nkuru iri kugenda ivugwa ku mugore wa Kimenyi cyangwa se wo bita Miss Muyango nawe nkomeza kugenda ngira byinshi ngenda mukubwiraho Miss Muyango rero nawe hari byinshi nagenda mukubwiraho nawe ni umudamu w'umukinnyi w'ikipe y'igihugu Amavubi ndetse n'umukinnyi n'umuzamu wa Kiyovu Sports byose rero ni hano ku Isomo TV reka nshishemo akantu gatoya namamaze nk'amasegonda nka 30 ubundi ngaruke nkubwira idonido y'amakuru nakomeje kugenda ngukomorezaho byose ni ku Isomo TV komeza bane Isomo TV ubundi ukomeze kugenda ubona amakuru meza yizewe kandi agezweho byose ni ku Isomo TV reka mwibutse ko tuba turi kumwe na MTC Limited cyangwa Maitre Contractors and Consultants Limited ikomeza kugenda ikubwira ngo tugufitiye serivisi zitandukanye z'ubwubatsi kuva kuri design architectural design ndetse na structural design execution
supervision ni kuba yakugereza ibikoresho kuri chantier cyangwa se kuba wayituma ibikoresho bya chantier yawe nanone kuba yagufica kugira inama z'inyubakire yawe kuba yakwigira umushinga w'ubwubatsi ndetse n'uburyo baguteza imbere ndetse no kuba yagufasha kugenda ukora inyuba ibishushanyo by'inyubako ziri amaze kubakwa nanone ushaka kuba wakora devi y'inyubako ushaka kuba wakubakisha byose rero ni kuri MTC Media Mighty Contractors and Consultants Limited ikomeza kugenda ikubwira ngo wayihereza akazi ubundi kagenda nayo igufasha kugenda uba aheza hakugenewe hamaga kuri 0783263979 ubashe kugenda umerana neza na MTC Limited. Reka mitero nigarukira ku makuru yacu anihuse cyane reka nkubwire ku makuru y'ikipe ya Liverpool ndetse na Manchester City hanga rero Liverpool yamaze gutangaza ko yamaze kugura umukinnyi witwa Darwin Nunez wa Benfica mu gihe Manchester United yamaze gutangaza ko nayo yamaze kugura umukinnyi witwa Erling Haaland amakipe abiri rero mu Bwongereza ariyo Liverpool na Manchester City zimaze kugura barutahizamu bashya nyuma y'iminsi bari mu biganiro nabo ahanga rero ekipe ya Manchester City yari yamaze gutangaza ko yamaze kumvikana na Borussia Dortmund uyu munsi nibwo rero iyi kipe yerekanye Erling Haaland akaba rero ari umukinnyi wavuye mu ekipe ya Liverpool okay mumbare wavuye mu ekipe ya Borussia Dortmund ariko akaraje joininze ekipe ya Borussia Dortmund avuye mu ekipe yitwa Strasbourg ni ekipe rero yitwa Strasbourg nayo ekipe ikomeye kugenda ikora ibintu byinshi muri ekipe muri UEFA Champions League nanone Haaland yavuze ko Manchester City ayizi ko kandi ari umufana wayo mukuru kuko na se wa Nase yakiniye ikipe yagize ati navukiye mu Bwongereza ku buryo nabaye umufana wa Manchester City ubuzima bwanjye bwose ni byinshi rero nzi kuri iyi ekipe yego muri amafoto menshi agiye rero atandukanye nayo yerekana ko yamaze kuba yaterekaho umukono nanone ekipe ya Liverpool nayo imaze iminsi ivugwa ko iri mu biganiro na Darwin Nunez mu gitondo cyo kuri uyu wa mbere nibwo rero Benfica yatangaje ko yamaze kumvikana na ekipe ya Liverpool kuri rutahizamu wayo w'umunyayirigwe biteganyijwe ko rero aza kuba yakora ikizamini cy'ubuzima cyangwa se yaza gukora ikizamini cy'ubuzima ku munsi wa kabiri bivuze ko yamaze kugikora ekipe ya Liverpool nayo irahita itanga miliyoni isaga 75 sama pound ikazatanga 25 zisigaye mu byiciro bitatu nuko ngo rero iyi deal iyo nguyu witwa Darwin Nunez imeze nanone tujye tunyandukika cyane twirukanka tuvuga tuti umukinnyi twa Mugisha Moyize yabashe kwirukanwa yabashe kwegukana mu mbabarire irushanwa ry'umukino w'amagare cyangwa se irushanwa rya Tour de Cameroun cyangwa se Tour de Cameroun angaha ni kuvuga ngo Mugisha Moyize yatangaje ibanga yakoresheje mu kwegukana irushanwa rya Tour de Cameroun kandi yari afite n'uburwayi reka tubibutse ko akigera mu ndege ayerekezara muri Cameroun yabashe kugenda afatwa n'indwara ay'inkorora indwara y'inkorora reka twibutse ko mu mikino ya atletisme ari indwara ikomeye cyane iyo uri muntu urimo arakora ntago aba ahumeka neza bivuze ko mu gihe utarimo urahumeka neza utakwiruka cyangwa se utananinga igihe kirekire ibi ngibi rero ni bimwe mu bintu bye byakomeje kugenda nanone bivugwa ko rero uyu mukinnyi yagiye ahura n'ikibazo cy'urwaye akaba yakomeje kugenda nawe akirenga aho ngaho ni ku cyumweru gishize indirimbo y'igihugu y'u Rwanda yaririmbiwe muri Cameroon nyuma yaho Mugisha Moyize yegukanye irushanwa rya Tour de Cameroun nasize abandi bose ahangaha bari mu rugendo rukomeye kuko u Rwanda rwegukanye iri siganwa nta na gace na kamwe rwegukanye aho abakinnyi bagiye bashaka amanota rusange ari nayo yabafashije ahangaha rero katukwibutse ko mu irushanwa rero mu marushanwa nk'aya ngaya y'isiganwa rimara igihe kirekire ahangaha bagenda babara icyo bita ibihe ni ukuvuga ko umuntu ugize igiteranyo cy'ibihe byiza ari we werukana irushanwa bivuze ko ushobora kuba watwara irushanwa nta gace na kamwe cyangwa se aka etape wegukanwe ukabasha rero kuba wakomeza uyoboye abandi ahangaha uyu Mugisha Moyize yakoze ku buryo agenda agabanya ibihe biri hagati ye n'aba bagiye batwara irushanwa ubu ngo akagenda abara ibihe afite bago yagendaga muri
poroto cyangwa se muri pilote ya mbere cyangwa se mu gikundi cya mbere akabibasha kugenda asigasira kugenda mu gikundi cya mbere kandi akamenya iyo king ashobora ko cyasa kamenya ko ibihebye biri mu bihe byo hafi cyane ibyo ngiro byakomeje kugenda bimufasha mu gihe abandi baga barimo baragenda bavariya mu bihe hari hato yaje imbere ubundi asigaye inyuma yaje imbere we yakomeza kugenda mu bimbere ubundi abasha kugenda akora kandi kakomeje kugenda gashimisha abanyarwanda benshi reka nanone nongeye nama mazereka Tom Transfers kubwire ko wakomeza kugenda ubana nayo mu kugenda wigurira imodoka aho utumiza imodoka iyariyo yose hanze ukaba utijwe imodoka uba ugendamo ku buntu mu gihe watumye Tom Transfers nanone rekubwira ko ifite super marché ndetse na nama apartment menshi atandukanye rero nimba uri muri diaspora ukabushaka kuba waza ugakoresha ibintu biri class andika www.tomtransfers.rw ubashe kugenda umera neza cyane reka nanone mitenyerukira hano ngaha akumakura avuga kuri umugore wa Kimenyi Yves umugore wa Kimenyi Yves rero ni we bita Miss Muyango mu nkuru dukesha inyarwanda ko .com iravuga ko Miss Muyango nafata ku mavuta bagizwe brand ambassador wa Swates mumbabarire ni Swates cyangwa se SWATACE rero ikigo gitanga serivisi zikoresha zikodesha imodoka rero iyi Swates yavuze ko Miss Muyango Claudine wabaye Miss Photogenic muri Miss Rwanda 2019 n'umunyamakuru wa Flash FM uzwi cyane akomora nkonyambaga Kasengabo Jean Bosco fata ku mavuta cyangwa se Boskizo wagize ubagizwe no brand amasada w'ikigo cya Swates gitanga serivisi zijyanye no gukodesha imodoka Swates Company Limited ani kigo rero gicuruza ibi nubwo iyi company gitwikiye ariko mu nta kibazo biri muri content rero y'inkuru rero gikorera rero mu mujyi wa Kigali ahanga rero uyu munsi witwa Muyango cyangwa se mu murenge wa Muhima ara muri gare hazwi nka downtown cyatangira muri 2011 ahanga rero hagamijwe gukemura ikibazo cy'abantu cy'abanyarwanda rero bari bafite igiserivisi zo kubura imodoka azikodeshwa ikigo rero cyakomeje kugenda kiba cyakomeje kugenda rero kibakubita akantu kajyanye n'akazi reka twinyanukire cyane ku ndi ku yandi makuru ajyanye na football nakamubwire ko ekipe nka APR FC iri mu marira menshi cyane ariko tutibagiwe ko na mukeba bahanganiye igikombe bitwa Kiyovu Sport nawe ari mu marira agiye atamworoheye ahangaha rero naho ekipe ya APR FC yabashe kugenda itsindwa n'ekipe ya Kiyovu Sport rangaha rero ekipe ya yatsinzwe na Kiyovu Sport reka mwibutse ko mu bantu bayibabaje harimo umukinnyi witwa fundi wa soka cyangwa se wazazi wa soka mwango ni umugabo witwa Haruna Niyonzima ni mu mukino na ekipe ya Kigali yatsinze mu aperi FC bitego bibiri Kiyovu Sport nayo inanirwa kwisubiza neza mu rugamba rw'igikombe ahangaha rero naho yakomeje kugenda Kiyovu Sport inganya rero na ekipe ya Espoir FC y'i Rusizi ahangaha rero wari umunsi wa 29 wa shampiyona w'icyiciro cya mbere mu Rwanda w'umwaka w'imikino 2021-2022 imikino irindwi yose yabaye yabereye rimwe ku munsi wa kabiri wa mbere yego munsi wa mbere ahangaha rero nabereye isaha imwe ya saa cyenda ni mu gihe rero Gasogi United izakina na Etoile cyangwa se na Etincelle mumbabarire na Etincelle ku mukuru uyu munsi rero ahangaha kuwa kabiri ekipe rero ya APR FC yari yakiriye ekipe ya Gasogi Kigali ku munota wa gatatu aho umukino wa Gasogi Kigali yabonye kufra mu rubuga rw'amahina ariko ishimwe Christian ayinyuza hejuru y'izamu ahangaha rero ku munota wa kane Baka yagerageje ishoti rikomeye ariko umupira unyura hanze y'izamu rya Ntwari Fiacre ahangaha rero nanone Baka yongeye kugerageza amahirwe ku munota wa 14 ariko Ntwari Fiacre arawufata nyuma yo guhererekanya neza hagati y'abakinnyi ba APR FC Bizimana Yannick ku munota wa 15 yateye ishoti rikomeye Fiacre yawukuramo Baka asubijemo nyuma uca hejuru y'izamu nanone Fiacre yakoreye AS Kigali
yari kuyazigika ariko umuntu wa 18 nyubwo yakuraga mu mupira omborenga fitina yacomekewe na Ruboneka Jean Bosco nka rero azo kigari rero yabonaga yarushijwe cyane Ruboneka Jean Bosco yagerageje ishot yatere muri metero saga 38 fiya krayita awushyira muri colonelage kigari yaje kubona amahirwe ahita inayabyaza umusaruro ku munota 36 bita Abubakar Awari yacomekeye umupira Haruna Niyonzima yinjirana ubwo yinjirana ubugarizi bwa equipe ya PFC maze ahita atera mu izamu ayoboka umupira rero uyoboka mu nshundura angareshwe Pierre ntiyamenye aho umupira unyuze igice rero cyambe cyakomeje kurangira igitego kimwe ku busa cy'umu cya Aizo Kigali kuri APRFC n'uwangano busa bwa APRFC kuri kimwe cya Aizo Kigali angare equipe ya APRFC yatangiye igice cya kabiri rero ikora impinduka eshatu mugishajiberi kwitonda arebaka na Bizimana Anike bavuyemo hinjira Nshuti Inosa Mugunga Yves na Byiringiro Lucky ekipe rero ya AS Kigali ku munota 55 Ramadani ayavuyemo aho mwanyo bita safe akomotara n'utana karindwi rugira yabo Hasani yahinduye umupira mwiza imbere y'izamu ariko Lawari atemwe izamu Pierre arawufata ngarero Chabarara yahinduriwe umupira mwiza ku munota 72 ariko ashyizeho umutwe ukubita ku giti kizamu murabyibuka ya poto yakubise kabisa umuzamu atamwe byabaye ngarero APFC yisikora impinduka kuri Ruboneka injama uwo bita Ishimwe Aniseti rero ku makosa Mugisha Boneri yakomeje kugenda akora ku minota 85 uwo bita Kakure Mugeni Fabrice igitego cya APR cya Aizo Kigali ku mupira yakomeje kugenda acenga ashorera umupira bagenda bamukurikiye aplasa umuzamu yitwa Jean Pierre bikomeza kugenda birangira gutyo reka twibutse ko kuyindi mikino byakomeje kugenda bigenda ikipe yitwa Bugesera yatsinze ibitego bibiri ikipe ya Police FC Marines FC kindi ikipe ya Rayon Sport ibitego bisaga bitatu kuri bibiri reka twibutse ko muri iyi match ya Rayon Sport Rayon Sport yari yabanje ibitego bibiri ku busa mu gice cya mbere ariko ikaba yaje kuba yakorwaho super comeback kina none ekipe ya Gicumbi yatsinzwe na Rutsiri bitego bitatu kuri kimwe ekipe ya Etoile de l'Est yanganyije na Gorilla ubusa ku busa Espoir inganya na Kiyovu Sport ubusa ku busa Musanze inganya na Mukura ubusa ku busa undi mukino rero ugiye kuba kuri uyu munsi ni umukino wa ekipe ya Gasogi United ndetse n'ekipe ya Etincelles FC uraza kuba kuri uyu munsi reka duhite twamamariza rero kampani yacu Aldege Studio ikomeza kugenda ikubwira ko wabana nayo muri live streaming photography videography branding promotion digital marketing graphic design kuba wakwiga ibyo byose nkubwiye haruguru hano kuri 0788 788 81 ukomeza kugenda ubona services zitandukanye Aldege Studio ikomeza kugenda ikugezaho reka mpite nyarukira mu bari transfers za equipe ya Rayon Sport transfers za equipe ya Rayon Sport rero nari nababwiye ku munyanigeria witwa Ishaki Kafiu rero n'umwe mu bantu rero bashobora kuba bagana muri ekipe ya Rayon Sport nawe akomeje kugenda avuga ko kuri uyu wa gatatu ari buze kuba yasikaje hano i Kigali kambibutse ko ari umwe mu batop scorers aba shampiyona ya Nigeria aho rero akina ekipe ya Rivers United rero tubitse ko ari ekipe yabashe kuba yakina na ekipe ya Rayon Sport mu gihe ekipe yayikuyemo muri Champions League aribwo ekipe ya Rayon Sport yagiyemo muri Confederations Cup ikabasha kuba yagera muri kimwe cyaka reka mwibutse ko ekipe ya Rayon Sport nyuma yo gutsindwa yakomeje kugenda ivuga iti turi gukubita agatoki ku kandi irashaka kuba rero yasinyisha umwe mu bakinnyi bamaze kwitsinda ibitego byinshi muri shampiyona reka nkubwire ngo umwe mu bakinnyi bamaze gutsinda ibitego byinshi ekipe ya Rayon Sport muri iyi shampiyona reka mwibutse umwana wa Marine Mupeti wo muri Marine amaze kuba yayinyagira ibitego bibiri ku munsi w'ejo uriya Mupeti no ku mukino wa mbere yari umwe muri bagiye bayinyagira ibitego no ku mukino wa mbere wabanje uribuka ko ekipe ya Rayon Sport yariye ibitego bitatu ku busa uyu mukinnyi rero ni umwe mu bakinnyi Rayon Sport iri gutagetinga ishobora kuba yagura amafaranga y'akayabo mukabasha kugenda mutungurwa
aya na makuru rero amwe turi kugenda dukura ku bantu b'imbere bagenda bavugana na Gacinya Chance Denis ndetse bari no muri operation yatwanda gasuzuguro y'abareyo sport batangije nanone uyu mukinnyi mu bantu muri hasi nawe bakomeje kugenda bavuga bati yavuganye na equipe ya Rayon Sport mbere ariko mwibanga rikomeye cyane akaba abarakomeje kugenda babihisha ariko nanone biravugwa ko nanone azaza kubwugarizi bwe imbere ye agomba kuzakinana n'umukinnyi awitwa Cesar Manzo ki ni top scorer w'Ubugande ku ruhande rumwe akazajya haza kuvuga kuzajya haba hari umukameroni hari umukameroni ari we Onana ku rundi ruhande akazajya haba ari wo Simon Arnold Okwi angara niko ari kugenda biteganywa hagati yeroho n'umunyarwanda ni Hakizimana Muhajil wamaze kurya fans ya Rayon Sport na n'umukinnyi witwa Nishimwe Blaise ndetse n'umukinnyi witwa Rafael Osalue Orise kumuko niko attack ya equipe ya Rayon Sport iri kugenda ipangwa nta gihindutse rero igomba kuba ari attack ikomeye cyane nanone biravuga ko ku mwanya kuri kabiri ndetse no kuri gatatu agomba kuzanwa abandi bakinnyi bashyashya babiri abo bakinnyi ntago mbababwiye ndaza kubabahereza mu nkuru y'ubutamu komeze mwebwe mukane subscribe hano ku Isumo TV ibindi byose ndaza kugenda mbibahereza kambibutse ko twa turikumwe na Airtel ikubwira ngo wabana na service zayo waho uyagura sim card ya Airtel service zose ugahita uzijyamo muri kano kanya reka nkubwire ko Airtel ariyo service ariyo umuyoboro w'itumanaho utanga 4G yihuta cyane mwibutse ko ikomeza kugenda kugira ko wabana nayo aho wohereza amafaranga ku buntu kohereza amafaranga inshuti zawe ku buntu nazo zikakohereza andi ku buntu ukabasha kugenda ubana na Airtel gana service center Airtel ubundi serivisi zose ube wazigezwamo cyangwa se umu agent wa Airtel serivisi zose zigushyiramo nta nkomyi reka mwibutse ko wakanda subscribe ukomeza kugenda ubana n'Isumo TV ubundi ukagenda umera neza cyane amara y'Imana irakomeza kugenda abana nawe aho uri hose ukomeza kugenda ubana n'Imana umuryango wawe ukomeza kugenda nawo umera neza cyane ubashe kugenda ugira amahoro ukugireho amahoro nawe ukomeza kugenda ugiraho amahoro.